ndabasuhuje mwese mudukurikira amahoro y'Imana nabe kuri mwe kandi gukomera ku Imana kuze kuri mwebwe mwe mudukurikira mudahema kutwereka ko turi kumwe yemvuze ngo Imana iba umugisha murabizi ko tubagezaho ibiganiro bitandukanye ibiganiro by'iyobokamana ariko uyu munsi noneho inkuru tujanye ntabwo ari inkuru nabwo atari inkuru nziza kuko ari inkuru igushingura abantu umutima ari inkuru rero ikomeza abantu cyane umuvandimwe wacu watuvuyemo witwa Tuyishimire Esther nari mvuze ngo Imana ikomeze kumwakira mu bayo kandi agire uruhuko rutashira kandi nari mvuze ngo nyuma y'ubuzima tuzongera tubonane kandi tuzabonana dufite ibyishimo kuko kubyasa kose nizere ko Imana dukunze yagukunze kuturusha akujyanye tukigukunze tukigushaka ariko Imana yagukunze kuturusha rero ugire urugo rudashira uza kwihanganisha umuryango wa Esther Tuyishimire uza kwihanganisha umugabo we uza kwihanganisha abavukanye be nkomeza kwihanganisha inshuti ze mu byose kandi bakomeze kwihangana mu buzima tuzongera tubonane uyu ni umwaka rero uyu ni umwaka w'agahinda ku mugabo wa Tuyishimire Esther ni umwaka uhuriyemo n'ibyago ni umwaka uhuriyemo namarira ni umwaka uhuriyemo n'akababaro nari mvuze ngo agomeze kwihangana amakuru rero ukagenda tugeraho tubwira ko uyu Esther Tuyishimire yaramaze iminsi itari mikeya ashyingiwe yaramaze iminsi itari mikeya yubatse urugo yaramaze iminsi itari mikeya Imana yabonye ko imukunze kuturusha iramwisubiza yamaze kutuvamo yamaze kwakirwa n'Imana ariko nagira ngo nibutse abantu ko iki ni ikimenyetso cy'uko Imana ikutumije kugira ngo twihane mu gatondo mu kanini twihane ugatano kanini kuko ibyamamare biri kugenda abantu bubatse ingo bakatuvamo abantu abana batoya bakatuvamo abo twakundaga bakatuvamo rero uru rupfu rugumije kubabaza abantu bw'uyu mubyeyi witwa Tuyishimire Esther yari abantu benshi nyine bagumije kwibaza kuki impfu ziri kuza zitunguranye kandi zigatwara abantu bakiri batoya zigatwara abantu bamaze gushaka mirongo bamaze gushaka urugo batarabyara na gatatu hari nabo twagiye twumva bamaze gushingirwa umugabo agiye guparika imodoka neza ngo binjire mu gipangu ayijyanye itigo ngo umugeni bataramara n'icyumweru umugore we ahita arapfa yitaba Imana rero ikintu wenda nabatangariza makuru nabatangariza nayuko Tuyishimire Esther nawe nyine yagumije kubaza abanyarwanda agumije kubabara cyane agumije kugira agahinda agumije kubaza ko kuki biri kuba kuki bimeze gutya ni ikigaragaza yuko urupfu ntabwo ruri kurobanura urupfu ntabwo ruri gutoranya urupfu ntabwo ruri gushaka umusaza cyangwa umukecuru cyangwa umwana muto cyangwa umugabo cyangwa umusore cyangwa umukobwa ahubwo bose ruri kubajyana nagira ngo nkwinginge nkubwira ngo shaka ubwami bw'Imana ko ibintu byose ari ubusa shaka gukiranuka n'ibigo gukiranuka wibikeho gusenga n'ibigo gushaka Imana ko ibyo byose ari byo bifite ibindi byose ko ahirwe upfapfire mu mwami ntukati yego ntukire mu mahoro rangiye turavuga tukubyasa ko tugiye kwinjira mu gihe cy'ihumure wenda 2021 2021 nayo izari nk'uko ijyana abantu twakundaga ijyana abantu benshi ijyana abasaza abasore abakobwa abana ntiyabatinye ntihari urupfu ntabwo rwarobanuye rero tugeze 2022 turavuga tukubyasa ko uyu mwaka ugiye kutubera mwiza ugiye kuruta indi myaka iriya myaka ibiri twari tuvuyemo 2022 2021 turavuga tukubyaza kose tugiye kubona ihumure 2022 iza noneho irushijeho itujyana abantu twakundaga itujyana ababyeyi twakundaga abasore twakundaga abakobwa twakundaga abagabo twakundaga abana bato twakundaga 2022 nayo iza ijyana abantu bazwi n'abatazwi abakomeye n'aboroheje
turavuga tukubye sakurusha umwaka 2022 ugurangiye uyo wa 2023 tujye kwinjiramo wenda hari tugiye ugiye kuduha agahenge ariko nawo n'umwaka ugiye kuboneka imfu nyinshi utangiye kuboneka imfu nyinshi kandi uyo mwaka wo ku makuru tugenda tuwabuga n'abakozi b'Imana cyane abahanuzi batubwira ko ari umwaka ukomeye ari umwaka ugiye kuboneka amarira menshi ari umwaka ugiye kuboneka imfu nyinshi ari umwaka ugiye kuboneka inzara nyinshi ari umwaka ugiye kuboneka amapfa menshi rero n'impamvu abakozi b'Imana batubwira ngo dusenge kandi twiragize Imana Data kandi tugomeze gushaka kwezwa mu mutima twezwa agaragara n'atagaragara 2022 yatujyanye mu twakundaga murabizi nka yanga aba yaramaze gukizwa byose amaze kwakira Yesu umwana w'umukiza w'ubugingo bwe yaramaze gukizwa abantu bishimye bavuga ati yanga agiye gukora umurimo w'Imana ari nawe yavuze akantu gakomeye yanga kiriho aravuga ngo ntamwe kunywa inzoga ntago ari ubusirimu gusambara ntago ari ubusirimu ndetse kunywa urumogi ntago ari ubusirimu ahubwo ubusirimu ni ukubaha Imana no gukora ibyo ushaka no gukiranuka bravane nawe murabuzi ko yaramaze nawe gusa nkaho ntange kugenda hakira agakiza aririmba indirimbo zahimbiwe Imana ajya gupfa yari yabimenye koko yatangiye kwitegura atangiye kuririmba indirimbo zahimbiwe Imana nawe 2022 iza kumutujyana n'abandi twagiye tumenya rero uyu ni umwaka wa 2023 aza kuzabutandukanye kuzabonekamo inzara kuzabonekamo amarira menshi kuzabonekamo kwiyahura kwinshi kuzabonekamo amadevorusi menshi rero nakwingingaga kugira ngo ukizwe ku gato no gukanini amakuru agomeje kutugeraho nayuko uyu Tuyishimire Esther habanje kwitaba Imana umwana we nawe biza kurangira agiye muri koma nawe biza kurangira yitabye Imana urupfu rwo rugumije kubabaza abantu benshi cyane abantu batari bakeya abantu bakomeje kugira agahinda abantu bakibaza ngo ni gute hakomeje gupfa abantu bakimara kubaka ingo kandi bato bonari batoya ni kigaragaza ko urupfu rutari kurobanura abato abana abasore abakobwa abagabo abasaza abakecuru ntabwo urupfu riri kurobanura bishatse kuvuga ngo ni kitwereka yuko tuguma kwihana ku gatono ko kanini tukezwa ku gatono kandi tukava mu byaha nibo imperuka itinze yo urupfu rwo ntabwo rutinze kandi urupfu rwo kuntu ruri kujyana abantu mu buryo butunguranye abo turi kubona batemwe n'abagabo abandi tukabona abagabo babo bateye isuka za majago bagapfa abandi bagapfa bari kubyara abandi bagasiga abana murabizi mu minsi yashize twabonye urupfu rwadutunguye turatubabaza cyane urupfu rw'umuhanzi wari uzwi mu gihugu cy'u Rwanda ukomeye witwa Axel nabwo rwaratubabaje cyane we yarapfuye amaze gupfa yapfuye ashize iminsi amaze kubyara amakuru yatugezeho yavuze ko hari hashize iminsi abyaye afite agahinja kameze makeya birangije aza gupfa yitaba Imana ariko asiga umwana mutoya byababaje abanyarwanda batari bakeya abantu bari mu muzi bari babaye cyane baragira agahinda bagira ubwoba bwinshi cyane baribaza kuki ari gupfa abantu bakiri batoya bakimara gushaka ingo ni kigaragaza ko urupfu rwo ruhari ahubwo Imana iri kwereka abantu kugira ngo bezwe ubwato n'uko kanini bave mu byaha ikibazo ntago ari ugupfa ubwo ikibazo no gupfupfire mu byaha hari ubutumwa bwinshi turi kugenda tubona ubutumwa batugeraho abantu batugezeho ubutumwa ngo Imana iri gusarura ibyeze n'ibiteze kandi ije gusarura ibyeze n'ibiteze tuvuga ngo ni umwana umusore umukobwa umubyeyi umugabo umusaza umukecuru
bose ntago urupfu ruri kubatinya, ahubwo ikiza no gukiranuka. Rero nagira ngo ndihanganishe umugabo wa Tuyishimire Esther, mubwira ngo nakomere kandi nyuma y'ubuzima bazongera babonane, nyuma y'ubuzima kukodesha bitakiriho, kurwara bitagihari, imvura yaguye inkangu zica abantu bitakiriho, akababaro, agahinda, amarira byarangiye. Nari mvuze ngo nakomere nyuma y'ubuzima bazongera babonane, nanabwira abantu bari hafi y'umugabo we kugira ngo bakomeze kumwihanganisha kandi bakomeze kumukomeza, bamubwire ko nyuma y'ubuzima bazongera bakabonana. Rero nagiraga ngo nibutse abantu twagiye tugumije kubona impfu nyinshi zitandukanye. Mu minsi yashize 2022 twabonye impfu nyinshi z'abantu bakomeye byamamare. Twagiye tubona impfu zibajyana kandi zibajyana mu buryo butunguranye. Urupfu ntago ruteguza, ndagira ngo mbibutse ko urupfu rutateguza kandi umuntu wese rwamujyana. Ntago rurangwa umuntu n'umuministiri cyangwa se ngo n'umupapa cyangwa se ngo n'umuyobozi runaka cyangwa ngakomeye gute cyangwa ngo n'umukene cyangwa ntago rurubanura. Niba mvuna nari nkwinginze aho nkurikiye cyangwa kurangwa ukurikira ibiganiro byacu bya Yesu niwe nzira TV kugira ngo wezwe ku gato no kukanini kugira ngo Imana neza gusarura ibyeze n'ibiteze igaze kujyana uzagende wejejwe. Rero nagira ngo mbibutse ko umuntu ashobora kugenda ugasitara ukabura apfuye, ukagenda waryama bugashya byarangiye. Ariko twagiye twumva bagiye baryama bugashya byarangiye, harabo twagiye twumva bagiye mu ivugabutumwa nabo bikarangira icyo bagapfira aho ngaho, harabo twagiye twumva bagiye bakora impanuka bikarangira aho ngaho. Nagira ngo mbabwire abantu bari gusenga Imana cyangwa abantu bizera Imana na utayizera kiranuka gato no gukanini kandi ukunde ubane n'abantu bose amahoro, weze gato no gukanini ubane n'abantu bose amahoro, ukiranuke aho ujya hose ahagaragara n'atagaragara, kuko urupfu rwo ruri kujyana abantu. Niyo mpamvu ijambo ryatubwiye ngo nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, nimwambaze akiri bugufi umunyabyaha ntareke ingeso mbi ze, kandi ngo nawe byacu byatukura tukutuku Imana irabyeza. Rero nari mvuze ngo nimushake ubwami bw'Imana n'ibyo byose muzabyongererwa. Mukunde gusenga muve mu byaha, kuko urupfu rwo rukujyana abantu. Tugomeje kugenda twumva inkuru nyinshi cyane zitandukanye, kandi izi nkuru nizo kutubwira ngo tuve mu byaha, kuko urupfu rwo rukujyana abantu cyane. Nk'uyu Tuyishimire Esther, abantu benshi bagomeje kugenda bagira agahinda, ariko nagira ngo mbibutse ibi ni ibimenyetso by'uko tugeze ku minsi y'imperuka, kuko impfuzo ziri kuza zitandukanye. Tugenda tubona abantu bapfa bitabye Imana mu buryo butunguranye, mu buryo tutakekaga. Twabonye abantu benshi bapfuye mu 2022, abantu barapfuye turavuga tuko byasa kose, ubwo bapfuye uyu mwaka 2023 twinjiyemo, ahari wenda bizoroha bizagabanuka, ariko nabwo murabizi ko hari undi mukozi w'Imana twabonye urupfu rwe na rwadutunguye na rwo ruratubabaza, witwa Kanezo yose, yari umukozi w'Imana w'icyangugu, yapfuye agiye mu ivugabutumwa. Amakuru yatugezeho nawe ni uko uyu mukozi w'Imana yagiye mu ivugabutumwa, amaze kujya mu ivugabutumwa arangije araryama, bucya mu gitondo yapfuye. Muramuzi uyu Kanezo yose, umukozi w'Imana wakorera bisa nk'aho watangije ADPR mu Rwanda, kuko ni umusaza wa kera, wakundaga umurimo, waje mu by'uyu murimo wa kera, nawe yatuvuyemo. Nawe urupfu rwe rwababaje abantu benshi cyane, batera agahinda rubashengura umutima. Rero bishatse kuvuga ngo urupfu ntabwo ruri kurobanura ukijijwe n'udakijijwe, bose urupfu ruri kubageraho. Rero mvu nakwingingaga kugira ngo ugomeze gukiranuka kandi ukomeze icyo wamenye, ukomeze ikamba ryawe, utanyagwa ikamba ryawe, ukabasanga ruhiye ubusa, ugasanga usetswe n'abanzi n'abadayimoni. Rero
urupfu rwo ntago ruri kurobanura urupfu ntago ruri kureba ngo ni umusaza cyangwa ni umusore cyangwa ni umwana cyangwa umukobwa cyangwa umusore urupfu rukujyana abantu batandukanye n'umuntu nari nkwinyeze kugira ngo ugumise kugarukira Imana niyo mpamvu ndi kumya nkwinginga wumva nshyiramo kugira ngo ugarukire Imana wihane ibyaha uve mu byaha ureke ibyaha ugarukire Imana wiringire Imana kuko byabibabaje ubusi ubuzisi ukabura ijoro byabibabaje kuba warabayeho nabi mwisi ukazabura nijoro ukabaho nabi ukajya mu muriro utazima ukanezuse rero nawe yababaje abantu benshi makuru tugeraho bamwe bavuga ko ari akagambane abandi bakavuga ko yari yarozwe ariko nta makuru ahamye yatugezeho abandi bavuze ko ari umunaniro ariko abandi bavuze ko ari ishyari bamugiriye kujya kuko yari yaramenyekanye ajya hanze mu buryo hanze ndetse akunzwe cyane akari abapasiteri bagenzi be bamugiriye ishyari baramugambanira ariko ntabwo ayo makuru tuyahamya neza ijana ku ijana urumva rero ko urupfu rutari kurobanura kandi n'ubu racyakomeje komeza dusenge cyane kandi twizere Imana cyane kuko impfuzo uyu mwaka urakomeye uyu mwaka nawe ushobora kuba ugiye kumera nk'ura 2022 cyangwa 2020 tugumeze dusenge cyane tugumeze twiragize Imana kuko byose biri mu biganza byayo yukazimizi yararyamye amaze kuryama cya mu gitondo yapfuye batazi cyamwishe n'ubwo nari mvuze ngo abantu dushishikarize ni ufite umuvandimwe wawe utarakizwa mushishikarize gushaka ubwami bw'Imana gukiranuka ibintu byose azabyongererwa kandi niba ufite umugore wawe utarakizwa nawe mushishikarize niba ufite umugabo utarakizwa umushishikarize niba ufite abana batarakizwa ubashishikarize gukizwa kuko iki kibazo tuje gusanga atari ugupfa ahubwo ikibazo ni ugupfa udakijijwe rero nabingingaga mbasaba kugira ngo mukomeze gushaka ubwami bw'Imana no gushyiranuka kuko urupfu rwo rukujyana abantu kandi urupfu ruri rukomeje kurya kandi ruracyakomeje kurya ruracyakomeje kurya rurukwisasira abantu benshi mwajya mubona abantu bakomeye nka Elizabeth uriya mwamikazi mu Bwongereza ntabwo rwamutinye naho rwamugezeho mbese ni abantu bose bakomeye nshatse kuvuga ngo urupfu rwo rukujyana abantu ijambo rya ryaratubwiye ngo hahirwa abapfa bapfiriye mu mwami umwuka ati yego ye baruhuke imiruho n'imihate bishobora kuvuga ngo nta mukiranutse upfa ahubwo arasinzira ni nk'amaho yatemwe agakomeza akajombara ndi kumurimbya aririmbye rero nabararikaga mbifuriza kugira ngo muzagire iherezo ryiza kandi mukomeze kugandukanye zitandukanye bishobora kuvuga ngo uyu mwaka nawe urakomeye uyu mwaka nawe tudacunze neza ushobora kuba wamarira dushobora kubura abantu benshi twakundaga ahubwo dusenge twezwe kandi twiragize Imana muri byose nitumara kwiragize Imana izakora imirimo izategeka isi izirukane Satani tuzanesha nidusaba murakoze Imana ibamugisha muri byose kandi bahire bayiherezo ryiza ry'abakiranutsi Imana ibahe kumeze kubaha imbaraga zayo izina rya Yesu. Amen.